Uyu tugezeho cyangwa se murimo kubona muri screen, umugabo we amuteruye, umukobwa mwiza, umukobwa ufite uburanga ndetse buhebuje benshi, cyangwa se byagiye bivugwa n'abantu benshi batandukanye, umukobwa ukunda kujya ku mazi akicara, ariko kandi si umukobwa, ni umugabo nk'uko yabitangaje kandi biranazwi n'abantu benshi. Uyu rero Isimbi Model cyangwa se Isimbi Muragijimana Vestina, umunyamideli ukomeye cyane. Uyu wigeze kugaragara mu ndirimbo Closer yarimo Uncle Austin, Meddy ndetse na Yvan Buravan. Mwibuke kandi ko Isimbi Model ari umwe mu bantu bari bagize itsinda rya Kigali Boss Babes, nubwo yaje kurivamo agatangaza yuko yarivuyemo ku bushake bwe. Uyu mugore cyangwa se uyu munyarwandakazi witwa Isimbi Model cyangwa se Isimbi Muragijimana Vestina ni umwe mu bigeze kwitabira amarushanwa ya Miss Rwanda mu mwaka wa 2010. Uyu mudamu w'umukire afite kampani eshatu ze bwite zikubiye mu cyitwa Isimbi Group, harimo Isimbi Cosmetic and Imports Limited, ryiganjemo.